wihamagarire bamwenyewe yapanze no wa mugore ejo bundi se sinanindi hari akatikati kuri ararume none se suzi ko boss ari we wamukoresheje bwa mbere hari undi muvandimwe witwa Bombo ya dondosha arambwira nabigenze runono waruzi ko ngiye nkabasaba ngo murifuza ko bakora inverse decision nibyo mushaka bya bindi bya bifaransa twize mukeneye ko Vestina akora inverse na Mutesi bakagira gutyo umwe akajya ku ruhande rumwe n'undi nibwo mwanyurwa nibwo mwakoma amashyi ndagira ngo mbabwire ngo hari igeno hari destiny nimba Imana iguhuje n'uyu nguyu iramuhuza n'uyu nimba Patrick agiye kwa Bakti ntibicemo azaza kwa Kasuku bicemo bihure wihamagarire bamwenyewe yapanze no wa mugore ejo bundi se sinanindi hari akatikati kuri ararume none se suzi ko boss ari we wamukoresheje bwa mbere hari undi muvandimwe witwa Bombo ya dondosha arambwira nabigenze runono waruzi ko ntabyo nabonye byantabiganiro ntabyo nabonye banditseho ngo atabiganiro bakamushyira kuri thumbnail arana makuru aho ngaho yego ubwo rero tugiye kubyinjiramo nubipfubye ntibitambuke ngiye none ndahita nkwereka indi breaking yakasa mutwe nzanye kubiheraho mere kuri Fine FM mpite nerekeza wahoze ari boss wawe oya ubinyemerere mbigusabye mbere oya nta kibazo harya n'ubu uzucyakora oya ngiye no kucyumwana none ngiye kuyemo kutikigano cy'imyidagaduro saa nari kuyasaka yes nizere ko mumeze fresh mumeze neza cyane abo mudukurikiye muri mu bice bitandukanye tutugaruka amakuru agiye atandukanye bavugwa hirya no hino mu isi dutuye mumeze neza se muri amahoro bimeze bite byifasha bite ahiwanyu iyo kiganiro kiza umukada ikiganiro cyangwa ngo byifashe bite ahiwanyu hirya mu giturage hirya ngi kitaga ku mibereho y'abaturage imibereho y'abaturage yego byifashe bite ahiwanyu meze neza umukada ndashimira Patrick ndigarukiye oya nubwo mugaragaza ko ari mu rugo hano ugomba kugira abantu hano ni mu rugo ubushize naraje nzi ko ngo hari akantu turi bukandire hano hepfo sinamenye ikigutambutse byarangiye imise njya mu materaniro nahise nigira mu materaniro rwose arya nakubwiye wa muvandimwe ko yandebye ijisho ryiza yego si neza ariko wari ubyiteze nakomeje ndamwibutsa ndambwira ni nyamuneka urakomakoma ibagirwa witwa ati nibwo nyibyuka urwego rw'umukade warabibwiye nibwo nyibyuka ati ariko rero byageze ubyibuka nunsebye nyabuneka ibi bya Valiboy wasebeje Valiboy muka twavuganye arambwira ngaho se sha agiye ngo kuryama wize se oya ariko oya nibwo mvuye mu kazi aho ragiye kuryama oya ariko nawe ntukavuge ngo nkiriraho mu buryo bwihuse byo banza ubaza amakuru ubabaza uko bwakeye ariko mbanza kuyabaza ukoresha iriya vocabulary ngo shyira hose oya narumva warayige ariko banza ukavugana n'umuntu ukumva agiye gutwarira umwanya gusa wakumva adashyiraho ukanamukupa oya ujya unabakupa ati ikiganiro kiratari imitamwana igiye mu kiganiro shagiyeho umuntu agiye wumva umuntu arimo kumarira umwanya gusa yagiyeho umuntu w'ibwota amasimbi mba nkihagaritse nkaba mvugana nawe byaragiye ngo maze nkakuvugisha nakumva nyine ukiri muri oya umaze kubamenyera pato umaze kubamenyera kandi menya ari Jay Squeeze aho bagusize ese urabyemera no mwera waturutse bukuru kwiraho ukora ariko ubogera atari ku burya buri kanya kukigara kantu utagasimbuka ntubizi ko ari umujyo regura ni uwo mujyo wanyu no kubimenyera ahubwo ukuntu nigeze kuvuga story ukuntu sinzi nimba barakurikiranye ikiganiro nigeze kugiteramo story jarasi ariko ni story y'ukuri ya hano mu Gisimenti umudamu ni umudamu ucuruza ibintu byo kurya ama KFC ibintu by'inyama cyane warekirita umuntu utarya inyama uriya mujyo wawe kandi akareka ati akakwigaho n'iperereza yasanga utazira ati baguha akazi nabwiye jarasi ukuntu imitsi yenda kubaturika ari aba bosi koko arasetsa nubwo kiritera buriya nawe utarya inyama buriya nawe nari nzi ko ari wo mujyo nzi ko ububeshya nzi ko uzirya ngewe se ko ndo mutampera nyuma ya divaniste babatampera akoze urabemera ngewe ana kwisatu nyensengera mu rugunga ariko barabizi ariko ngo inkingo zije ubwabo urabica mukiruka aba naba Yehova ngira yego nabahamya nawe bakorana na oya ariko hari abadive hari n'abatampera tujye tubitandukanye oya abatampera n'abadive bo mwimerere
nawe none niho ugana ngewe kandi ngende kwa kundi bavuga ati ikipe yitware neza ijya muri Champions League no kuvuga ngo ngiye kuno bimeze namwe abadive bitwara neza kugira bazaba batamba ku isa 11 nta kintu cyo kigikorwa kwa gatanu cyane kwa nyuma tuyita kwa nyuma na Samudi nzabicunga Patrick waba ntunguye oya nta kintu cyo kigikorwa kabisa none se ntago wataye buriya mbona ushyogoza mbona ufite ururimi rukase none se uzacunge neza kwa gatanu rero status zanye kuno zo zimeze shanzabicu ni mu baheburayo ni mu byayishwe ni mu byakozwe n'inuma ujye dushyira ati Yesu ararira ari igihe urutse kugagira ati Yesu araboro muri Yohana kangahe 11:35 Yohana n'ibyahishuwe ati nukuru nyamaswa ruruburuka rw'imitwe umunani burange nikundira amasomo yo mu migani uko barimo inyuro ubwo wijuse ngo akandagira mu buki ubwo n'umubwiriza ugendana nawe twigire mu kiganiro ntacyo twakinjiramo Patrick mbere yo kwinjira mu kiganiro uze kunyemerera yenda nze no kuvuga ku rugendo mperutse kugirira ahangaha ho gato mvuge mbese imbamutima siko bavuga se yego uze kunyemerera ubwo introduce winjire ariko uze kwibuka ya minota mbere yo kujya utumene uzi ko nyengendana na breaking yego tubanze breaking za tubanze tutanga ubutumwa yego byafasha yego dushimira abantu badukurikira umunsi ku wundi babana natwe rwose bari by'agaciro cyane yego nubwo bya byose n'igihe n'umuntu gukurikiranye icyo cyane akugenda runo buriya igihe umuntu agukurikira ariko anagukurikiranye naza gasopa akaba yazikubira yazinyuzamo ariko nyine ko tuba turi mu isi nyine tugomba kwihanganira ibigeragezo yego nta kundi biba bigomba kugenda rero urumva ni byinshi tuba tuganiraho hari igihe wenda umuntu arabireba nabikunde hari igihe ashobora kubireba akabikunda byose nyine urumva umuntu n'umuntu witwa Majid the Black niwe aremye ngo tinya umuntu ukwima amazi akayamena mu ndirimbo yitwa umuntu birimo ati genda imbwa ni muzamuvuge kumuka ariko bana yanjye naratangaje n'ubundi ubwo wajyaga kumurera muri ya famu ye ni ama episode mu ifamu ubu uramubajije ati ariko uzatahira korora urahuranya aravuze ati ngo melody ngo niki abonye hari ijambo wanditseho ry'igihekane abonye rwose ntago tuyisira mu gwiberera ntago twabisubiramo giberera rwose arimo arahabuguza ameze neza ni byiza ariko niriya showbiz amajakina nayo ntago yaba mbi cyane ko ari umuntu w'umupapa uri ku rwego rwa ba melody ba debeni kandi abagomba gukora trend kandi impamvu amugarura mu mwandiko n'andi mayeri ya showbiz nabyo tujye tubicaho ariko namunywanye yewe wundi w'umusesenguzi witwa Bahatima Kaca tumwihanganisha yaherukaga kuza ubwo fata bamutaga muri yomba avuga ati ntago nabigizemo uruhare sinza aho bigana nyuma wigeze kuza yasohora IPA nabwo ko atakoze ibiganiro byinshi ntago yakoze ibiganiro ese iriya IP yaratwitse alimbo yozeho oya nyine urumva nta promotion bari gukora urumva ntago abanyura ku bantu yego ari icyo gihe nyine utanyuze ku bantu ngo bahe ibihangano ndavuga kubaha ibihangano byawe yego kugira ngo banabyereka abandi bantu abakurikirana Epic Media bo bakurikirana Jalas bo bakurikirana Nino cyane urumva bikeneye ko wegera umukada mu buryo bwihariye kamubwira ati ko nkumuri yego kandi ukanamwumvisha igihangano sinzi ariko niba uri kumva icyo kintu kabanza akagishima yego akabanza akagishima muri ubwo buryo nyine yego ipiye yaje wenda kuba itamenyekana cyane ariko tunamwihanganisha umudamu we inda yavuyemo yapfushije umwana buriya kubura imfura ngo bari ibintu bibi cyane ari ibintu bibi n'ukuri Imana imworohereze kandi mukomeze yego ndibaza ko ibintu bizagenda neza cyane mu kanya kashize sinzi ukuntu aje gukubitana n'akavideo ndavuga ni ibintu bishobora kuba bihinduye isura yiyambuye umwambaro w'agakiza niba ikibazo ari uko yagiye atagusezeye ndagusezeye mu izina rye nk'umugabo twasezeranye yamutangiye nayo yavuze ati reka mangane nawe uwo ni Pastor Mutesi nyuma y'uko uje uvuga ngo yabyutse iwawe aza ngo dushyingiranwe noneho reka mfashe umugabo wanjye tuguhe intashyo niba ataragusezeye akaba ari iryo shyaro ufite kandi umenye ko nta muntu ubu w'umuntu umwe
nawe wabona gahunda ya Kigali wishyura. Icyo nabivugaho Pastor Mutesi ni umumama waciye mu bintu bikomeye ariko azwiho amagambo meza yubaka ahumuriza akomeza abantu bacitse intege bagize amadepression bahuye n'amadeception ku buryo rero ayo magambo yagiye amuboostinga yitereka kwa Sabe ayitwara neza amuhuza na Chita nyuma yawe yenda nitwamenye ikibanyuzemo habamo no gusabana imbabazi habamo no gushinga indi channel yitwagira neza witambuki gira neza ukebura ariko nagayaga wa muvandimwe yitwa Kamana w'Urugero yigeze kumuherekeza hagiye kuri airport ya Gicupuri avuga ati sinzabakumbura urakibuka ndakibuka ya Gicupuri uyu ni umuntu mbivugiye ikintu kugira mwumve ko ari umuntu wa showbiz umenya gukina iyi showbiz amenya inkuru zivugwa amenya kwenyegeza uziko bigeze no kuba kumena na Pastor Claude akanahuranya ati nazamuhanga ndabiyobewe urabyibuka muri ibyo ndabibuka cyane hitabazwa kimihurura ngo bakomakome none nkaho yavuze ati yari kwandagaza urugo reka nze ngeze aho bikwiriye bakurikiranye ahise avuga ati nanjye mu ntunge mikoro cyane bava yese yiterera nkubyiringire ako mikoresho kwiryoha izwe nawe uvuga ati mushireho iminsi ibiri yishize badashyizeho bari ibibazo bikomeye cyane ariko nshimire umuvandimwe witwa Byose Murenge oya Byose Murenge Imana iguha umugisha rwose ejo nagize gutya mbona message ndimo nivire pfingi y'ahantu yita ku Muyumbu kwa Majide Black ndi mu mihanda y'imikuku mbona message nziza cyane imwe muri message nziza cyane zirenze zakubwira ngo ndagukunda yego mbona ngo you have received ubona message itamirijwe udutima twiza ati rya ka burusheti ndavuga ni se ne burusheti ko nyanga ari ihene aho we ati ihene ndayibagabaye akabara Murenge namushimiye cyane none se kuki utamubwira ngo gikada Byose Murenge ahubwo ari ni Kigali oyas cyane tukiva mu Kigali none se ugira nimero ze ugira nimero ze none se n'umukozi w'Imana wo mu misozi miremire Murenge abayibereye ni wo mu misozi miremire abayibereye mu gihugu cy'isezerano oya ariko inkomoko ni imisozi miremire ubwo rero ndagiye tubanze dusereburane n'intare za Sarambwe abanza asobanukirwe ariko aje kuvuga ngo abakada babigendamo ubusugira nimero zayamanitse cyangwa ni bimwe byo kuca kuri Instagram urayifite ariko Jessica yagusiza amavuta ariko Patrick no urwego rwa ndaruzi ubushize nzanga nago babyumvise Jessica twamenya agaciro ka ubwo yakugaruraga oyas nakadarafuka karoho none se ngewe ukizezeno wazayitandukanye n'izindi nimero gute ese Patrick abakire iyi shene bakandaho ntago wabonye umukire witwa Abdul ari ni Abdul nimero yese nawe urayifite ntabwo agura ni umukene sharaki ahongo barenda kumushirira raki yako protokora rokaka gutereka mu kiganiro kirarana ibihumbi desa ibaze nawe aho Roki yamushize mu byegeranyo nanjye nyine navuga ati buriya yamusize batayagerereye oya makuru bo yafite barayagerereye oyas yewe ubwo kumira rero barayagerereye Byose Murenge mu mwitsaho mukavuga niryamiye kuki utavuga se tumukozi w'Imana wo mukada umuyumbe mugenzi we umuhungu w'Imasisi niko wa n'abandi wa aragiye pi oya abahungu b'Imasisi namusuje Imana imumugisha kandi zamutuze mu gihugu cy'isezerano n'ubundi neza amahoro abahungu b'Imasisi ntubitiranye n'abahungu bo mu Minembwe ariko hose ni katikati kandi Imana iri kugenda ibikora neza hariya n'umutekano uzaza bazanitereka rwose bizagenda neza kandi natwe n'abantu bacu baradushyigikira bakunda showbiz nubwo ngewe mukadanyuzamo nka Mena Siporo nkongera nkanyuzamo nka Mena Gospel ngiye kuza nguhereho nta radio ukoraho ubushize nuzi inkuru twamenye ngiye kuguheraho ya radio ukoraho nushaka ubisibe abantu ntago dusiba urabisiba oya ntago dusiba hano ngiye kubiheraho mere kuri Fine FM mpite nerekeza kwahoze ari boss wawe oya ubinyemerere mbigusabye mbere oya nta kibazo harya n'ubu uzucyakora oya ngiye no ku cyumweru nongeye kuyemo kutukigano cy'imyidagaduro saa 8 kuya saa 10
ntabyo nabonye by'antabiganiro ntabyo nabonye banditseho ngo antabiganiro bakamushyira kuri thumbnail ara namakuru aho ngaho yego ubwo rero tugiye kubyinjiramo n'ubipfubye ntibitambuke ngiye none ndahita nkwereka indi breaking yakasa mutwe nzanye confirmed antase oya kandi ibyo ngibyo ndi kubona igiye oya twabirenze umva rero ntanga ubutumwa gikada nyine muri ya masegonda make merukanga handi kumwe na Patrick muramuzi barakumenyerera hano kuri Epic Media uri umuntu wanjye by'umwihariko ngiye nabaye na open ndavuga ati muradususurutsa ndaza nditereka mena umwandiko ariko namenye umwandiko nari maze iminsi ngenda runono hari ambana nafite amaso muri za Big Mind bakiramani barabizi nagiye mvuga inkuru zikomeye zitandukanye ariko nkavuga ati nago turi bukomeretse hari nibindi wambazaga nkabivuga mu mayeri nkahita nibindi nkabisimbuka ariko ndababaye ngarutsanga kubera ko numvaga nshaka kugushyigikira kandi koko nago nje kugushyigikira kuko wabuza abagushyigikira cyangwa utiteretse ahubwo nugushyira irindi tafari ku yandi menshi wari umaze gushyiraho urugendo rwiza ngaha abasesenguzi babasini ukoresha ariyo mpamvu nababaye ikiganiro mperuka gukorera aha kiraho banuza meraho rero oya meraho nakantu gato ncaho duhita twigendera mu makuru yacu ubwo rero mvuga ngo nk'umukada hari impamvu ziri tekinike nyinshi zabayemo hari n'ibindi biganiro bitandukanye kandi nabyo bidakomeretsa kuko iyo ukomerekeje hari ahandi byerekezwa ariko hari n'abandi bantu batangiye kuba frustre kandi nje nkavuga nk'inkuru ya nyayo nkavuga ati yenda Patrick ureshya na Eric Nshimyimana urumva iyo ni factory Gasongo icyo gihe rero iyo bikubabaje ni ukuvuga ngo mba narashe ku ntego ariko nje nkavuga ati Patrick ureshya na Haruna avuga turiya ntazi na Patrick nta nubwo wavuga ko ari wowe niho abantu rero iyo turashe ku ntego hari abantu batishima kandi iyo wandagaje hari ahandi bijya iyo biciye mu bundi buryo rero ni ukuvuga ngo hari ukuntu nawe batabaye flexible hari ukuntu uba utabyakiriye hari ukuntu uba utangiye kubererekera showbiz ariyo mpamvu nari ngusabye ngo ngira akantu gato mvugaho mvuge ngo ntibikwiye ntabwo umuntu ufite channel yabangamira undi muntu ufite channel ubwo butumwa tubutambukemo n'ukuri kandi neza tudakomerekeje uyu munsi baravuga ngo what goes around comes around uyu munsi ibyo wakorera mugenzi wawe nawe ejo ibi ikire mu mwanya wumve ko babigukoreye byagenda neza yari support kandi nubundi ntaho yagiye turacyahari turacyafite umunwa ariko iyo nkuru yitsaga kuri Titi Brown na Nyambo Imana ibarebe icyoroshye kandi natwe bongere batube hafi ibintu bisubire mu murongo cyane ko tudakomeretsa ngaye nguko nibwo butumwa nari mfite kandi mvuga ngo muri showbiz nyarwanda aho bigeze dukeneye one love nicyo kintu gikenewe ibintu yaguye bivuze imyaka n'imyaka ubwo support rero iracyagaruka kandi nawe uri umuntu wanjye urankunda nawe ndagukunda ubwo rero reka twongere dupfubure ibyapfubiranye yego inkuru ya Pastor Mutesa kutuvireho rimwe twabikomojeho byabyiza tuvireho rimwe yego abantu ngira ngo nibashobotse ariko kwa Vestina batashatane mutoya kwa Mutesi batinyaga n'umugabo wa kane abantu bashimishwa n'iki ngiye nkabasaba ngo murifuza ko bakora inverse decision nibyo mushaka bya bindi bya bifaransa twize mukeneye ko Vestina akora inverse na Mutesi bakagira gutyo umwe akajya ku ruhande rumwe n'undi nibwo mwanyurwa nibwo mwakoma amashyi ndagira ngo mbabwire ngo hari igeno hari destiny nimba Imana iguje n'uyu nguyu iramuhuza n'uyu nimba Patrick agiye kwa Bakti ntibicemo azaza kwa Kasuku bicemo bihure baravuga ngo nta nweti buri yayo ariko Pastor Mutesi impamvu abantu babaye confused nuko asa nk'uwihuse compared no kubura Rusagara no kuvuga ngo ariko nanone twarabibonaga mu marenga none saramubuze burakeye yambaye imyenda y'umukara y'abamasera aje kumena ku isimbi bataranashyinga wana ugicya
ahikamera ajya kamera abantu agatambaro keza k'umukara n'igishura cyiza abantu bakabivuga ariko nanone ibi bisaba ba bantu b'umutima ukomeye uzi ko hari umuntu upfusha agacika intege akaba atabasha no gushyingura umuntu we hari abandi baba bakomeye baza bagatunganya umurambo bagashyingura ukabona ko ari ba bantu b'umutima ukomeye uwo niwe Mutesi niwe urenga ibintu niwe uvuga ngo niwe wamenye icyanditswe ninjiye mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bibi n'ibyiza tujye dushima iri niryo jambo yize kurusha andi ibibi byaza akavuga ngo bizaza bihetse ibisubizo ibyiza byaza agapfukama agashima Imana akavuga ati tugushimiye ibigezweho tukuragije n'ibiki n'ibiri imbere Bibiliya turayitambukanamo neza ngayo nguko rero tunavuga ngo Mutesi asanzwe azwiho kuba eloquente asanzwe azwiho kwidefanda kandi nimba atsindiye umugabo bakaba bari gupozinga batabitekerezaga uku niko Imana ikora ariko nanone ntagaruke ngo aterane amagambo n'uyu mumama cyane cyane ko nzi ko uyu mumama aziranye na Mutesi bavugana n'ibi ngibi datangiye kuvugana ngo iyi nkuru ikomeze trending bimwe yego ni nongo ni ibintu byapanze wereze nimero se wihamagarire bamwenyewe yapanze no mugore ejo bundi se sinanindi hari akatikati kuri ararume none se suzi ko boss ari we wamukoresheje bwa mbere hari undi muvandimwe witwa Bo yego yadondosha arambwira ati nabigenze runono waruzi ko bibeta bakavugana waruzi umwe ati ohereza undohereza atabyishimiye reka hari ahantu ujya arimo akanyenyeri hari ahantu ujya none se subizi ko ari ama episode kandi naringiye kukuwazana ahubwo yego bigenda gute kugira ngo ikintu cyari kujya mu nkiko kize kuri social media kize kuri social media kandi bigaragara ko ari amahoro nuko mwa mufite ibyo muhuriyeho nuko mwa mwarumvikanye biranatangaje uburyo na wa wundi wari kuba yarenzwe n'amarira nawe afite umutima nk'uwa Mutesi abugacya agahita byukira ku rugendo akagendana narwo cyane yazizengurutse abahisi n'abagenzi ariko na mugenzi we nkaho yababaye agahita aza akamena noneho ngo bakibeta muri ka kabureke k'aba YouTuber bakavuga ati ugeze kuyihecano uyamena gikada yego namajwe ndayafitanga uze kunyemerera nibiba ngombwa yacishemo n'abavandimwe yego iyi nkuru rwose yantunguye ariko ndavuga ngo iri sufi uko atari bibi iri sufi ko nuriya mudamu ari we Sandrine avuga ngo ntago naye narasezeranye na Jumongo yenda hari ibyo twapangaga ariko hari igihe se bidapfa hari igihe mwebwe nk'abasore mutirirwa mukatira ababebe cyangwa babakatire Valente yaje none ubu bagiye kubahubanuza bikomeye cyane ni ukuvuga ngo iyi nkuru yagomba gutwika ibaza ariko iyo Pastor Mutesi akora ubukwe nibutwike byari kuba bimaze iki kandi ubonaga ko none yasaga naho inkuru yahiye kandi yabikoza akajya no gusora amafoto kubera ashaka ko hashya ni ikintu gikomeye rero ntiduheranwe n'abakozi b'Imana urabizi n'ubushize hari abaherutse guhubanuka bitwa ba papa bitangaza barahuranya ati yo hataba akaboko k'Imana abantu bifata gutya ati ngo ari kumukorera iki ukibaza umwuka ubarimo umwuka ubarimo njye mbere yuko nibaza no ku mwuka nabanje no kwibaza abantu bakora aya matitire baba bafite oya si byasubiwemo se hari umuvandimwe w'umusaza utera imetero witwa Karegeya yavuze ati tukeneye ko uwitwa Kanoni Rutayisiraza akadusobanurira tukajya kubona tukabona uwitwa ngo Apotre ngo burakeye ngo asohoye ibitabo byerekana ubukungu bwanjye se ariko nanjye n'uwanjye warateretse tukajya kubona tukabona abantu ngo ubukene muri bigeze kubaza Yongwe ngo Yongwe kuri kwikunguma ndagusabye nimba nde hano cyumenya ko nje nka The Vibe yego umuhungu wanjye atumenye ko tuba tuje gutwika noneho na Korode bararimo baje ngo se ngo Korode ngo nyabuneka ngo ujye umenya kuri umushumba ati hano mbanje nkikaze yahita akaboroka hano bani nkikaze kandi agahita abona umuyobozi yakitambika agahita avuga ati njye mu buyoboye sindimo baza umukozi w'Imana
ariko urumva none se umva niba ari gutyo ndumva ari sawa nimwe bagenda byicangura bafata amatitire ya nyayo. Bibiliya niyo imbwira ngo mureke amasako n'urukungu bikurane. Urumva niba aje nk'ikaze byicangura, niba aje nk'ikaze urumva ko byatangiye kwicangura. Rero zo ntago byumva cyane birakomeye ibintu yaroshyemo ngo bwe warabibonye. Abantu baravuga ati ese ko wavuze bwebwe ko nta rindi zina wakurikijeho atari iryo uriya mama, kuki none utahise uvuga abandi tukabona ngo bwebwe ariko izina rikurikiyeho ni iryo mama, kavuga ati nawe harimo Katena. Huburi Eminya umukoresheje ikiganiro bukeya barongera aramuteretse ati ntibyagenze neza, ongera wisobanura. Ni ama episode nyine hakose ibintu byo umuvandimwe navuze ama episode ndabizi. Yego aho nabonye aho gutera amabuye ndavuga ni ngira ngo byo yose kuba uri naze mu gihuru ariko badakomeretsana none cyane ko nyine tuba tuvuga ngo tu respecting aya mabrandi, ariko nanone ntimudukumire ngo ntituvuge kuri aba cyangwa ibi ngibi, ahubwo niki tubavugaho ko nabo baba bavuga abandi niki, ni ibintu tuba dusaba ngo tugomeze twigishe tubalance bizagenda neza. Patrick cyane kabisa. Ubwo rero nava ko Mutesi bamuha gahenge no wa gatatu cyane wa kane hari n'abataramenyekanye n'abamenyekanye bagiye ngo bagarukira muri chat. Banishimwe ko yanzu nukurakiri muzi ukuntu bamutegaga iminsi, wabonye na ba mama Sharire n'ukuntu bajya baza bavuga ati ntazo tuzavamo izinzi Imana yarabikoze. Ni ikintu gikomeye umukozi w'Imana nabona blessing n'ukuri mujye mu byumba bajye babyumva. Ariko ejo Vestine ngo agiye gusenga n'umugabo we kwa Jeanne Kabanda, ariko ngo yahanuriwe na Minyoni, ariko mu kujya gusenga ajya kwa Kabanda. Byagenze bite so? Ubwo urumva nukuvuga ngo hari aho nyine bagenda bareba kanuni wanuzi ni yabwenge kandi bwarahiye bwaraciye Imana irakuzamuye kugeza ukomeye mu kindi gihugu. Burkina Faso bategereza ko bazaza ngo basengerwe bigire baraheba. Ariko Kabanda azwiho deliverance mu gihe Minyoni we azwiho blessing. Ubwo wahitamo iki? Nge nakihitiramo blessing kunda kurabagira wehose timukirireho ngeze saho ngaho ariko se watidini nakabishoboka umunsi wa karindwi ukawuhinduramo wa munani. Sinakora ikosa uwa mbere w'iminsi 7 sinakora ikosa, ariko wa mbere w'iminsi 7 harya nibwo Petero yamwihakanye. Muhongo nibwo yazutse yamwihakanye kwa gatanu w'iminsi yazutse ari dimanche isanzwe ariko wa mbere w'iminsi 7. Yego ahubwo ngira ngo byari nko kuwa gatanu, byari kuwa gatanu babwira Petero turabonyihakanye. Yego isaki itarabika arabikora za kugarura ubwenge amwihakanye bwa gatatu bamukubisa amaso atuzi ko ari byo yambwiye. Dawe mungu wanjye Petero yarahubukaga cyane, yarahuranyaga ruzi umuntu yaciye ugutwe. Ariko Petero nawe ati uzaba urufatiro rw'iki rw'inzu yanjye. Ubwo Petero sare wabaje ati ubwo tugukurikiye tuzahembwa iki? Mwaka yakundaga amafi yari yaraturyohanye ati waje ukirobera ba Patrick kano kanyenyeri kukamungishije nzababona tuzabana nayoboraga bakurura incundo ati bizagenda bite nawe ntabwo wataye arerekeza Burkina Faso ryari. Ntago amakuru ndayafatisha ejo bundi nabamenye inkuru ntiyagenda neza nyene nagiye ni Gasogi ahantu yigaga ngirahunganira na bamwe mu banyeshuri biganaga ngira ngo menye imyitwarire menye idonido menye support ya Emirene byagenze neza kandi iri ni ryo geno rye, ahubwo tuba dusaba kuryakira usibye ko atari na ngombwa cyane kuko sitwe rireba, ahubwo nimba Vestine anyuzwe nukuri byaba ari umugisha byari ikintu cyiza. Nuko twavuga ngo bishaka kuzakoma mu nkokora iri tsinda ryabo cyane cyane ko twabonye ko nta mugisha mu matsinda cyane ukunze kugaragara mu Rwanda. Warabibonye bikomeje kwanga we matsinda bikomeje kwanga pe baba we uzi ya nkuru namenye se ya Riderman yandebye ijisho bati wahuranyirije iki iyo mpamagara mbere yayo narasetse navuga se Patrick nari kumubwira gatsinze igosha yavuze ati nukuri numvaga nabirezo ruva mu mayeri atari kumukada koko urara amajoro ninde wakuntamitse ubwo naho baturebe ijisho ryiza cyane cyane kabisa. Ndashaka kugutunguza inkuru ini ifitani huriye nawe kuko iki ni igisata cyawe ni wankumire ngo simvuge Fine FM ku cyumweru uzajya hostinga show
ugiye guhangana na ba Philipitase cyane ba Karex ni ba Karex oya anzika nyine nanjye mbajya ngewe no kuba ngo ngewe ngiye kuzajya mvuga amakuru bazi nyuma za 2 kuyasubiramo ubanza ubaho umurongo ngenderwa kurekinga za 2 baze rero baze banarize badondora none se wowe urumva nafata amasaha saa 8 kugeza saa 10 muri cya gicamunsi uri kudondora ni ngo ejo bundi ndahera kuri izi nkuru za Grammy Award zose umanuka vuba uyu tamuzi wagomba kuza i Kigali arayifite ko suratemuzi udusebya uzitakire John Legend ariko ni sawa cyane ni muzima avuga Rwanda katikati Kigali BK Arena cyane yamaze no gufata ziri urazimanukamo wava cyane babwiye ibintu bita indirimbo yitwa Not Like Us Kendrick Lamar wana Kendrick atuyoboje inkoni umuhungu wanjye Chris witwa Chris Brown wabibonye ko yatamiye igihembo se karabutaka ashima Imana ati kinyivanye mu mahembe yake nakubwiye ngo mu menyo y'icyo nta nizo award za mbere witwa Jay-Z miliyari yego yavuze ati hano ndanyuzwe aha ndanyuzwe madamu kandi abitse cya album ariko wibuke ko ari madamu we Beyonce Knowless ari we wa mbere ku ma Grammys wa mbere yabuzwa n'iki kunyurwa ni Imana imurokoye ikirego nk'icya umuntu wanjye yitwa Bruno Mars wonye ko afite se nawe twijanditse Ulaya twijanditse urumva neza tongera ko byose twabikora kandi niyo mujyo ngiye kugutungura yego breaking tuwe turetse kuyinjiramo mbanze ngutungure nyuma yuko nirirwa nkurikirana stati zawe nkabona nyuma yuko umukadakunda Sam Karenzi nawe uramukunda Sam ni muzima ariko uramwemera ese yari umuyobozi wawe cyangwa yari Cupurini harundi wari mu nshingano yari umuyobozi wakitinga mu nshingano cyane rwose niwe mwavuganye Patri reba hano wajye navuganye n'umukire hari umuyobozi hari n'umukire navuganye n'umukire shaweho ufite inyogo ivuga ngo kiriraho ataragushyira ko Jay yarakubwiye menya amazina yanjye menya amazina yanjye Patrick ndago ni prank burakeye hazaho ngo vlog ubu hagezeho podcast buri muntu wese cyita podcast Pizzo podcast Jaras podcast nimwe yamubanyi wawe Baktia Cumbe nakasuku turagaruka na podcast mu kwezi kwa abanje mugategura studio mwamamaza studio y'abahanzi hano se ni hani ariko se harimo umuhanzi ariko harimo wenyine na producer umuhanzi arimo arikoresha producer Mock Vibes niwe producer wa mbere mu Rwanda hano ufite talent challenge murabanza mugakuramo imye rega byisarize natwe podcast ubutumwa ku kibazo warumbajije iyi mihanda biragenda gutukuri turakubwirwa nande turakubwirwa n'abantu bubatse brand zidakometsa zidasebya kandi niyo bakwisobwa ku nkuru ejo bakazana version ya kabiri abo ni umukada ni Patrick n'abandi bagendera muri uwo murongo noneho natwe tukagira public dukurikirana tukayizitura tukayihukura asante Patrick asante sana mukada wakoze kutuganiriza abantu bakoze kudukurikirana kuba natwe reka dusubire mu biganiro byacu bitaha amahoro y'Imana abane namwe